Ese u Rwanda ruragana he? Nk'uko Jean Bodin yabivuze, ubutunzi ni abantu, ubutunzi bw'igihugu ni abaturage, kandi abo baturage ntabwo ari imibare gusa, ahubwo ni quality yabo. Mu baturage u Rwanda rufite ubu, 39% ni urubyiruko ruri hagati y'imyaka 14 na 35. Aba ngaba nibo ubutegetsi bwari bukwiye kwitaho kugira ngo bagire ubushobozi bwo kubaka igihugu cy'uyu munsi n'icy'ejo. Ariko mu Rwanda siko bimeze, kuko uru rubyiruko rwishwe n'ubushomeri buteye ubwoba. Yewe n'abavuye muri kaminuza benshi ntibabona akazi, ngo nta bumenyi buhagije bafite. None se wagira ubumenyi ute wiga ushoje, cyangwa wiririrwa kawunga n'udushyimbo tuvanze n'amamino, warahirwa nta bitabo cyangwa se ibindi by'ibanze bikenewe ufite? Ubundi muri kaminuza niho abantu bigira critical thinking, umuntu akamenya gushishoza no gusesengura ibintu no kwimenyera ukuri. Ese igituma badatanga ubumenyi buhagije ni ukugira ngo hatagira abantu babasha kwitekerereza, cyangwa se ngo babe banenga cyangwa ngo banyomoze ibyo ubutegetsi buvuze? Dore ko ingoma z'igitugu zitinya amajwi y'abaturage, cyane cyane amajwi y'urubyiruko. Naho ubundi ntabwo byumvikana ukuntu bubaka amagorofa ahanitse, bakagura amadege n'amadrone ngo bereke amahanga yuko bateye imbere, kandi urubyiruko rumerwe nabi. Barangiza ngo urubyiruko ntirwihangira imirimo. None se amikoro yo gutangira azava he? Ubu bashiki bacu abanyarwandakazi bayobotse iy'uburaya, abasore n'abazunguzayi, abandi baracuruza caguwa kugira ngo babone icyo kurya. Kandi ikibabaje ni uko n'ugize icyo ageraho imisoro igitwara, cyangwa FPR ikakimwaka. None se ubu butegetsi buhonyora urubyiruko buragira ngo igihugu kizubakwe nande? Harya ngo bazazana abanyamahanga cyangwa abana b'agatsiko biga hanze? Birababaje rwose kuba uri urubyiruko ukaba udafite icyizere cy'uko ejo hazaza hazaba heza, kandi uri mu gihugu cyawe. Rubyiruko rero, ni uguhaguruka tugaharanira impinduka. Ubu busumbane no kwikubira ibyiza by'igihugu bigahagarara, mu muturage akavuga icyo atekereza nta nkomyi, kandi akagira ijambo mu miyoborere y'igihugu cye.